Ariko ubundi Jaffa, mwembwe. Hafi buri kibi cyose kiri ku isi uyu munsi cyazanywe n'abantu. Uratekereza ko bishobora guhinduka? Bigomba guhinduka. Ngo icyo cy'iminsi mikuru we, ubundi iminsi mikuru ni myiza cyane pe, kuko ni umunsi uba wahariwe ikintu runaka tukawizihiza, tuvuga ngo cya kintu kitwibutsa ibintu runaka bitandukanye. Dufatana nka Noheli, tuzi ko ari umunsi twibuka ivuka rya Yesu, umwami wacu watubambiwe cyane pe, tukumva ibihe yaciyemo bikomeye, akari igihe cyiza cyo kongera kwibuka ngo twe nk'abantu yacunguye twakora iki dukomeye kugira gute kumushimisha cyane no gukora ibyo ashaka. Hari indi minsi mikuru myinshi itandukanye, hari iminsi mikuru itandukanye, hari nk'umunsi wenda dufatane nk'umunsi mukuru wo kwibohora. Uriya ni umunsi waho twibuka ngo u Rwanda rwacu dufite uno munsi wa none, kugira ngo ubone ubwigenge rufite uno munsi wa none rwabohowe na bande byagenze cyane, akabaho umunsi mukuru kugira ngo turakunda igihugu. Ariko niba abantu barakunze igihugu ari urubyiruko bakihangana bakarara amajoro bakagikorera, ikabica inyota ikabica, bagacunga igihugu cyacu kikibohora cyane. Twe twakora iki? Umunsi w'intwari, umunsi w'intwari, intwari zafashe igihugu cyacu zikaba zifite akamaro kanini. Naho wibaza ngo njyewe noneho kugira ngo mbe intwari, ese ni iki nzakora kugira ngo nanjye mbe intwari? Uwo munsi intwari zimwe abazize b'abanyaba bakatubwira uko byari bimeze, amateka bakatubwira pe, si ibintu byiza cyane. Hari iminsi mpuzamahanga reka wenda ngo umunsi hariwe radiyo, ugasanga umunsi tumenya ngo radiyo imariye icyo abantu cyane, hakaba umunsi wahariwe kurwanya yenda sida, tukamenya ngo ni indwara mbi, nta muti nta n'urukingo, nyamuneka abantu bakayirinda. Umunsi wahariwe wenda kurwanya malariya ku isi yose, ni ibintu byiza pe. Ariko hazamo ikibazo cyo kuvuga ngo hari igihe dushobora gufata iminsi imwe n'imwe mpuzamahanga tukayizihiza, ariko noneho twebwe iyacu hano mu Rwanda ntabwo byashoboka yuko wenda ababishinzwe ntitubizi ko byakunda, biranagoye pe. Twahagira iminsi natwe twishyiriraho ubwacu, noneho tukayishyiraho natwe iminsi pe, dusanzwe dufite iyacu n'ubundi, tukagenda twongeraho pe, tugira indi twongeramo rwose, nk'iminsi rwose twishyizeho rwose byadufasha. Dusanga mwene umunsi wahariwe igiti, tugashyiraho n'umunsi wahariwe amazi, kuko birajyana rwose, kuko ntabwo igiti nacyo cyakora ngo kigere hejuru yacyo, kigire amashami, kigire n'imbuto, ayo mazi ntabwo byashoboka. Kandi aho umunsi wahariwe n'izo mbuto bijyanisha iminsi ikurikirana, iminsi yose iragenda ikurikirana rwose pe. Dufata nk'umunsi wahariwe ibintu bijyanye n'izindi ndwara zitari za malariya na sida, indwara y'igifu izengereza abantu, kuko mu ngaruka zayo tubona nk'abari n'abategarugori bumva bavuga ngo ukagenda babimutera nk'ikibazo, ugasanga nabwo ati waramutse neza, none se ibintu byose biragenda, aho ni sawa cyane, ntabwo biragenda neza. Ewe igifu cye bwacu cyagitumye agira gute yikiriza, kandi turi ku bintu bimeze cyane, ugasanga ni ikibazo. None se ahandi wavuye ryari? Ukibaza mu by'ukuri haragira ngo nibyo umuntu yigira, kandi ni uburwayi, ntabwo turimo kubiseka, ni indwara pe. Urumva dore ko umunsi uvuga ngo iyo ndwara yirindwa gute cyane, ariko ukibaza ati se basi mfite umuti wayo, umuti wayo ngo buriya ngo nushaka umugabo ngo igifu kizakira, ngo indwara ngo ibyo bintu ngo biraza ngo bikikiza, urumva cyane. Ariko hari n'ibintu byagiye bidufasha nkatwe nko mu Rwanda, dushyizeho noneho umunsi wahariwe kurwanya amacakubiri, aribyo byonyine ari uwo munsi bakatubwira bati amacakubiri ubundi bitangira gute, bitangire umuntu umwe yumvemo umwanga gake gake, kuko ari nk'ibintu biza bimeze nk'amacakubiri abantu ntibabimenye, bizamuka gake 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 gake, bakatwereka inzira amacakubiri agenda akuriramo. Hariya dufite abantu benshi bakuru b'abasaza bakuru babidufasha kugira ngo tuzakora ibyo bintu tubigendera kure, tugendera kure kugira twirinde n'ingaruka byadutera pe, twikore akazi dutembe dukore igihugu cyacu, ibintu byiza pe. Ariko nko mu Rwanda ikintu cyaduhindura ubuzima, gira inka munyarwanda, gira inka munyarwanda, hajyaho umunsi wayo wahariwe gira inka munyarwanda. Buri wese aravuga ati njyewe bambaye gira inka mu 2015 ndaje ndazifata ndajya noroza abaturage rwose byagenze neza. Uwo muntu akaba ari umuntu mwiza, uriya maze kuyimpa nubwo akanya kaje kurwaragurika ariko karakavuye naje kukavuza karakira nanjye nkoroza undi cyane, ibintu byiza abantu bakanywa amata bigasere. Hakaza umunsi wahariwe VUP cyangwa cyitwa Vision Umurenge Program, byiza pe, ifasha abantu b'ingeri zitandukanye, ikaba ihari ifasha abantu, tuyizihiza ihari. Hakaba nk'umunsi wahariwe ikintu kijyanye n'ibinyobwa byadufasha tukiri abana. Umuntu wese ava akagera mu Rwanda azi neza akamaro k'ikinyobwa cyitwa igikoma, cyafashije abantu we cyarahabaye abantu benshi bazi. Muri primaire barakinywaga, muri secondaire abize muri interne noneho bo barakizi buri gitondo banakirwanya bakivuga ibintu akakinywa imyaka 6 rwose bakaba kikinywa. Urumva muri lockdown ntabwo abantu bazi ko byagenze, barabizi bose twese barakinyoye. Wahariwe kwizihiza igikoma ukaba uhari. Umubyeyi azi akamaro kacyo. Abantu benshi bawishimira bazi akamaro kabo. Austin yawishimira, yangura asaza akamaro k'igikoma. Biga bisosa arakazi, Bravaris arakayobewe. Jire se none ntabwo yatangwa, rwose banaririmba pe, bakanaririmba akamaro kenshi. Twese twajyayo natwe ntabwo twisize kimwe n'ibindi biribwa, reka turagikubita n'ibindi byumvikana pe, ntabwo twabitindaho tukajya no mu bindi. Ugasanga ari nk'abantu bavuga bati umunsi mpuzamahanga rwose wahariwe ibijyanye no gutembera. Umuntu atembera ate? Ntabwo ari ukuzerera. No haba ngo tembera kugira ngo ngagenda ngo ahantu hose agenda areba mu mazu arungurukamo ngo amasantere yose. Oya urapanga muti ngiye hehe ndavayo ryari gahunda neza pe aho butembereye ukamenya pe. Hakagira iminsi bana twe n'ibibazo twitekerereza biranagoye, ntituzi niba byakunda, ariko kagize n'iminsi runaka ishyirwaho yo y'iminsi mikuru tugomba kwizihiza. Nk'umunsi w'isuku mu Rwanda ukwiye kujyaho, tubizi neza ngo ni umunsi wahariwe bose bagakaraba bagasa neza, barangiza bagakora amasuku ahantu batuye hose. Ntabwo twatindaraga umuganda rusange ngo twumve ko ariho tuzadukorera isuku. Umuganda rusange ni ibyo gufasha kugira dukore igihugu cyacu. Kujya kumva ukumva baravuze ati amamiliyoni n'amamiliyoni barayasevinze wenda kubera umuganda, ibyo byo gukorera igihugu cyacu pe. Ariko natwe akaba umunsi wahariwe kwizihiza isuku kugira ngo igihugu cyose si Kigali gusa, bareba ngo keep Kigali clean, keep Ngoma clean, keep Rwamagana clean, uturere twose clean twese tugasa neza pe. Bitari ibyo ibi rwose bigomba guhinduka rwose, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka.